Yes, uyu munsi turi mu mujyi wa Bergen. Nk'uko mubibona, turi gutembera na famille, tugiye kureba sinema, tugiye kureba sinema n'abana. Ngira ngo murabibona, ni ku mugoroba, abana bari bishimye. Ahangaha turinjiye, tugiye muri sinema, twari twaguze itike, tugiye kureba. Nk'uko mubibona rero, mu mujyi ni heza, harasa neza, ni ku mugoroba mu mujyi wa Bergen. Aha turi muri sinema, abana bari bamaze, twari tumaze kureba ahangaha, ubundi turangije turataha. Umujyi rero urabona ko akavura kaguye, ni heza, harasa neza cyane, ni ku mugoroba ariko haba hasa neza cyane. Nk'uko mubireba rero, sinema za kizungu ziba zisa neza. Ahangaha murahazi, abantu bakunda gutembera muri uyu mujyi, cyangwa nimba ari n'ubwa mbere uri kuhareba, ni umujyi usa neza muri Bergen, aho abantu benshi bakunda gutemberera. So muri Bergen ni umujyi wa kabiri munini wa Norvège. Ahangaha rero abantu baba batembera ku mugoroba ari benshi, amatara aba yaka neza, ariko ni umujyi ukunda kugwamo imvura, imvura ntabwo igihabura. Ubwo rero ndagira ngo murebe, mwenjoyinge videwo.